Mwiriwe neza abakunzi ba Dam KTV n'umwanya makuru mu Kinyarwanda mugiye kugezweho nanjye Blandine Yukunda na makuru ayobowe na Sam Kabera kuri uyu wa 16 Nyakanga 2026 guverinoma y'u Rwanda igiye gushora miliyari 24.8 z'amafaranga y'u Rwanda mu guteza imbere uburezi bw'abana bafite ubumuga binyuze mu kubaka amashuri yihariye yabo ibigo bifasha aba bana no kwagura gahunda y'uburezi budaheza. Ni gahunda izarangira muri 2029 aho igice kinini cy'ishoramari kizakoreshwa mu kubaka amashuri atanu yihariye, rimwe muri bo riri muri buri ntara yo ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ayo mashuri azafasha abana barimo abafite autisme n'ubundi bumuga bwo mu mutwe. Iki gice kizashorwamo nibura miliyari 18 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu gihe andi miliyari 3 zisaga z'amafaranga y'u Rwanda yagenewe kubaka no gushyira ibikoresho mu bigo 20 bifasha abana bafite ubumuga. Miliyari 2 zisaga z'amafaranga y'u Rwanda zishyirwa mu guteza imbere uburezi budaheza ku bana bafite ubumuga n'abakeneye ubufasha bwihariye mu myigire. Iyi gahunda yatangajwe n'umuyobozi w'ishami rishinzwe uburezi bw'abana bafite ubumuga n'ubudasa mu kigo cy'igihugu gishinzwe uburezi REB, Muyizere Irene, ubwo yavugaga ku byavuye mu bushakashatsi ku burezi bw'abana bafite ubumuga mu mashuri y'incuke mu Rwanda. Ubwo bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara ku wa 15 Nyakanga 2026 bwakozwe n'umuryango Africa Child Policy Forum ku bufatanye na CRADO n'ihuriro ry'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Bwagaragaje ko hafi ya 4.4% by'abanyarwanda bafite imyaka guhera kuri 5 kuzamura bafite ubumuga. Mu banyeshuri miliyoni 4.62 bari mu gihugu, abagera kuri 39 nibo banditswe nk'abafite ubumuga aho bangana na 0.9%. Icyakora ubwitabire bw'abana bafite ubumuga mu mashuri y'incuke buracyari munsi ya 1%, ibigira ingaruka mu mikurire yabo kuko batagera kuri uru rwego rw'uburezi rufite uruhare rukomeye mu kubaka ubushobozi mu mitekerereze ndetse n'imibanire n'imyitwarire. Imiryango ifite abana bafite ubumuga kandi iyo ikunze guhura n'ibibazo bya mikoro ahita abasha kwigondera amafaranga y'ingendo cyangwa ayo kwishyura ubuvuzi, ibigabanyiriza abo bana amahirwe yo kujya ku ishuri. Mu roho ubushakashatsi bwagaragaje ko abana benshi bafite ubumuga batajya kwiga kubera ibibazo birimo ibikorwa remezo bitaborohereza, nta bigo bibafasha mu kumenya ibibazo bafite hakiri kare ndetse n'ibindi. Iyi gahunda igamije kongera umubare w'abana bafite ubumuga biga mu mashuri abanza ukava ku bana 31,000 bari mu mwaka w'amashuri wa 2023-2024 ukagera ku 80,000 mu mwaka wa 2028 nk'uko byagaragajwe na Muyizere, aho yavuze ko amashuri 3 azatangira gukora mu myaka 2 iri imbere mu gihe andi 2 azashyirwaho nyuma. Yasobanuye ko abana bafite autisme ku rwego rukomeye bazajya mu ishuri ryihariye, mu gihe abafite autisme yoroheje cyangwa se ubundi bumuga bazafashirizwa mu mashuri asanzwe binyuze mu byumba byihariye bifasha guhugura abarimu ndetse no gukoresha ikoranabuhanga rifasha abana bafite ubumuga nk'irikora ururimi rw'amarenga, inyandiko z'abatabona ndetse n'ibindi. Reka dukomeze no mu yandi makuru, aho mu gihe ibiciro by'ibikenerwa mu buzima bwa buri munsi bikomeje kuzamuka, bamwe mu bakozi baravuga ko imishahara bahabwa itakibasha guhaza ibyo bakeneye, bakavuga ko amafaranga bahembwa ashirira mu kwishyura ubukode, gutega no kugura ibiribwa, bigatuma kubaho birushaho kugorana. Migambi Ntagarara akomeza n'inkuru irambuye. Mu gitondo kare abaturage berekeza mu kazi, bamwe binjira mu biro, abandi mu maduka, mu nganda no mu zindi nzego zitandukanye. Bose baba bafite intego yo gukora kugira ngo babone amafaranga abafasha kubaho. Nubwo buri munsi bazinduka bagakora amasaha menshi, bamwe mu bakozi bavuga ko amafaranga bahembwa adahagije ugereranyije n'izamuka ry'ibiciro ku isoko. N'ibisazi Imana ntago biba bivamo. Umuntu arahembwa ariko yahembwa n'ubundi yatera imibare bikanga tu. Yaba umukozi wa leta, yaba ukorera abantu mu rusange, abana hose ntago bivamo tu. Imishahara iracyari hasi bitewe n'aho ibiciro bigana. Y'Abanyarwanda iri hasi cyane. Niba ari ikibazo cy'ubukungu ntago ngewe namenya, ariko imishahara iri hasi cyane. Umuntu ahera mu gitondo akora akagera nimugoroba, ariko yakekonomiza mu mushahara yakoreye ukwezi agasanga yakonsomye urenga uwo yakoreye. Ubwo rero bivuze yuko bagena ingengabihe bakavuga ngo wenda niba umuntu akoze guhera mu gitondo agere saa 8 ajye kwishakira ibiraka ku ruhande, byazamura abantu mu iterambere.
Hari abavuga ko amafaranga y'urugendo, ubukode bw'inzu, ibiciro by'ibiribwa ndetse n'ibindi bikenerwa buri munsi byazamutse, ariko imishahara yabo ikaba itarahinduka. Ubona bikomeye bitewe n'ukuntu ibintu bigenda byurira, wagereranya n'umushahara uhabwa ugasanga ntibihura neza. Niko mbyumva nyine, bitewe n'ukuntu ibintu iterambere rigenda rizamuka n'amafaranga agenda ahembwa abantu, ugasanga amafaranga uhawe nta kintu wenda azakugezaho, nta kintu gifatika yagufasha cyane rwose. Udafite mu ijana ntabwo wapfa kubona inzu, wayikura hese iyo guhaye 80 se kandi inzu ari 100 uri buhahe abana bakiga wayabona, ntabwo byaboneka. Urumva amafaranga ni makeya ari hasi. Umuntu nimba yembwa 100 ushaka kujya kubihahisha bigahita bihuriramo n'ibintu byerekeranye n'amatike, bigasanga abana biba bihenze byatari. Wenda babongereye umushahara bwo byashoboka to. Abasesenguzi mu bukungu bagaragaza ko ibiciro bizamutse kurusha ubushobozi bw'abaturage bishobora kugira ingaruka ku mibereho n'umusaruro w'abakozi, bityo ko abakoresha bakagombye gufata neza umukozi kugira ngo atange umusaruro. Ni ikintu dukunze kugarukaho, nuko umukozi wishimye ufite uburenganzira bwe atanga umusaruro. Umukozi uhora atazi niba ejo azaza cyangwa atazaza, niba azahembwa cyangwa atazahembwa, ntabwo yaguha umusaruro mwiza. Kugira ngo rero abantu babone umusaruro, ubukungu bwacu buzamuke, dukomeze gutera imbere nk'igihugu, ni ngombwa ko twubahiriza itegeko ry'umurimo. Umukozi agatekana, akaza kukaza akaguha umusaruro, akiteza imbere, agateza igihugu imbere, agateza ikigo imbere n'igihugu imbere. Niyo mpamvu rero tuzashyiramo n'imbaraga kugira ngo icyo ngicyo nacyo kijye ku murongo kenshi hashoboka. Aganira n'itangazamakuru, Minisitiri w'Intebe Dr Justin Nsengiyumva yagaragaje ko icyiza atari ukwihutira kongera imishahara, ahubwo ko harebwa uburyo umusaruro umukozi atanga wakwiyongera, cyane cyane umukoresha we ko ari hakura ibyo kumuhemba. Ngira ngo aho kugira ngo tutekereze ngo icy'ingenzi ni amafaranga yanditswe kuri payslip y'umuntu, kubera ko ushobora kongera umushahara wa buri wese, ibiciro nabyo bikiyongera birumvikana. Ibiciro byongeye, wongeye amafaranga ya salary, mu by'ukuri ntacyo biba bimaze. Ngira ngo icyo dukwiye kureba nka leta ni ukuvuga ngo, cyangwa nk'abanyarwanda ni ukuvuga ngo, ni gute twafasha babakozi 10 ba Scovia guproducingamo. Niba bamudoderaga amashati 50 mu cyumweru, twabongerera ubushobozi gute kugira ngo bamudodere amashati 80? Niba mukorera amashati 80, bazaba bafite rezo yo kuvuga batari ko nawe wungutse cyane, natwe dufashe. So nk'abanyarwanda ikintu dukwiye kurebaho, njye uko mbyumva cyane, aho kugira ngo turebe kuri payslip, icyo dukwiye kurebaho cyane ni ya productivity twavugaga, umusaruro twongeye ungana ute. Umukozi ntajye ku kazi kubera ko azi ko umushahara wari 50,000 ngo that's it, abaho akubeshe kumukorera, umubeshe kumuhemba nawe akubeshe ko gukorera. Ahubwo ngira ngo icyo tukwiye gukora ni ukuvuga ngo twakongera umusaruro gute. Ko nitwongera umusaruro n'ibyo kongera imishahara biri automatique. Ikibazo cy'imishahara gikomeje kuvugisha benshi, aho abakozi bifuza ko yagira urushaho kujyana n'ibiciro by'ubuzima, mu gihe abakoresha nabo bakomeza kureba uburyo bakorera mu bushobozi bw'ibigo byabo. Nitwa Ntagara Migambi, iyi ni Damuke Radio TV. Migambi Ntagara arakoze. Kadukomeza amakuru ajyanye n'ubutabera, aho uwitwa Viola Eribibi Albert, umunyasudani y'Epfo wiga muri imwe muri kaminuza zo muri Kigali, yasabiwe gufungwa imyaka 3 no gutanga impozamarira ya miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda azira gukubita umwarimu we no kumutera ubwoba ko azamwica. N'urubanza rwaburanishijwe kuri uyu wa 16 Nyakanga 2026 mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Rwabanje gusubikwa inshuro 2 bitewe nuko ku nshuro ya mbere umwunganizi w'uyu mwarimu ari nawe urega atari yabonye igihe gihagije cyo kureba ibikubiye muri dosiye y'urubanza. Ku nshuro ya kabiri uregwa ntiyabashije kwitaba urukiko. RBB akomoka muri Sudani y'Epfo, akurikiranyweho ibyaha 2 ari byo gukubita no gukomeretsa hamwe n'icyo gukoresha ibikangisho.
ari gukurikiranwa afungiwe kuri sitasiyo y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ya Gikondo yatawe muri yombi biturutse ku kugirana ibibazo n'umwarimu bapfa amanota. Amakuru avuga ko ubu bushyamirane bwabaye ku itariki ya 4 Kamena 2026 ubwo umunyeshuri wiga mu mwaka wa 4 wari usigaje igihembwe kimwe ngo arangize amasomo yashyamiranaga n'umwarimu ushinzwe gushyira amanota muri systeme ya kaminuza. Ubwo bushyamirane bwatangiye ubwo uwo mwarimu yajyaga kwigisha ari mushya isomo y'umunyeshuri yari yaratsinzwe akaza kurisubiramo ariko yongera kuritsindwa asaba umwarimu ko noneho yamwongerera amanota kugira ngo atazongera agasubiramo. Yari yabonye amanota 23 kuri 60 asaba ko yongererwa amanota 7 kugira ngo agire amanota yo gutsinda ariko umwarimu amubwira ko ibyo bidashoboka. Nyuma yaho umunyeshuri yakoze ikindi kizamini mu isomo yigishwaga n'abandi barimu nabwo aratsindwa agera 0 kuri 40. Umwarimu wahohotewe yavuze ko akimara gushyira ayo manota muri systeme aribwo yahise ahura n'uva gusenya kuko wa munyeshuri akimubona yahise amusingira mu kubita iki aranamunosha kugeza amukomerekeje. Uwo munyeshuri ngo ibyo yabikoze avuga ko uwo mwarimu ari gutuma atsindwa ndetse avuga ko azamwica uko byagenda kose. Icyakora uyu mwarimu yatabawe n'undi mukozi hamwe n'undi munyeshuri wari kumwe n'uwamukubise nyuma ajya gutanga ikirego mu iburanisha mu mizi ry'urwo rubanza kuri uyu wa 16 Nyakanga. Maître Mutangana Felix wunganira urega yatangiye asobanura uko ibyo byabaye byose ndetse n'ingaruka byagize ku mukiriya we. RBB yaburanye yemera ko ibyo byabaye kandi asaba imbabazi avuga ko yabitewe n'umujinya n'uburakari by'uko yari yatsinzwe mu masomo. Icyakora yahakanye icyaha cyo kubwira umwarimu we kazamwica ariko Maître Mutangana yagaragaje ko nubwo uwo munyeshuri yahakanye ibyo bikangisho yakoresheje ku mwarimu we hari ibimenyetso byabyo bifatika kandi nabyo byashyizwe muri dosiye. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko ibyagezweho mu iperereza bihagije gusaba urukiko rwa RBB gufungwa imyaka 3 harimo umwaka umwe ku cyaha cyo gukubita no gukomeretsa n'indi myaka 2 ku cyaha cyo gukoresha ibikangisho ndetse agacibwa n'izahabu $500 by'amafaranga y'u Rwanda. Urukiko rwahise rubaza urega niba ikibazo kitakemuka mu buryo bw'ubwumvikane kuko uregwa avuga ko asaba imbabazi. Uyu mwarimu yavuze ko nta mbabazi yigeze asabwa mbere hose ku buryo yumva bidashoboka kugirana ubwumvikane n'umuntu wamubwiye kazamwica. Ikindi yashingiyeho yanga ibyo kwiyunga nuko uyu munyeshuri nawe yari yaragiye gutanga ikirego kuri RIB avuga ko umwarimu we yamurenganyije agasanga ibyo byose bigaragaza ko nawe ubwe atemeraga ko yakosherejwe. Ku rundi ruhande rw'indishyu zisabwa Maître Mutangana yasabye iza miliyoni 9,110 harimo miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda zuko uwo mwarimu yandagajwe mu ruhame, harimo kandi miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda yo gusigarira kwa muganga no kwishyura umufasha mu by'imitekerereze ufasha uwo mwarimu gusubira ku murongo, akaba miliyoni 1 n'igice ya telefone y'umwarimu yangijwe andi akaba ari igihembo cya avoka cya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda nayikurikirana rubanza ndetse n'amagarama yarwo. Umwunganizi wa RBB yahise agaragaza ko izo ndishyi ari nyinshi asaba urukiko kuzisuzuma rukazigabanya. Urukiko rwavuze ko urwo rubanza ruzasomwa kwa 31 Nyakanga 2026 saa 9. Reka dukomeze no mu yandi makuru aho kuwa 15 Nyakanga 2026 abagize inteko ishinga amategeko bagejejweho raporo ya komisiyo y'ububanyi n'amahanga ndetse n'ubumwe bw'abanyarwanda n'umutekano ku gikorwa cyo kugenzura ibikorwa mu gukumira inyamaswa ziva mu parike y'igihugu zigahotera abaturage bikangiza n'imitungo yabo. Bamwe mu basenateri batanze ibitekerezo n'inama cy'ibyazakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke burundu. Senateri Murangwa Hadija uyobora iyo komisiyo yagaragaje byinshi babonye mu bijyanye n'inyamaswa zonera abaturage cyangwa se zikababangamira, rimwe na rimwe ntibanahabwe indishyi mu gihe bonewe n'inyamaswa zidateganywa mu itegeko rigena ibyerekeye inyamaswa z'agasozi zishyurirwa indishyi. Gusa ngo hari naho ngo indishyi zitangwa ariko zikaza ari nkeya cyane ugereranyije n'ibyangijwe. Mu bizo babona byaza ari igisubizo kuri icyo kibazo nk'uko byagarutsweho na Senateri Uwamariya Valentina, harimo kubarura inyamaswa ziri muri iyo parike y'u Rwanda kugira ngo hamenyekane uko zingana, niba zibona ibyo kurya bihagije kugira ngo bizirinde gusohoka zijya gushaka ibyo kurya hanze mu baturage. Kuri Senateri Uwamariya iki kibazo gishobora kuba giterwa n'uko ibyo kurya byabaye bike aho inyamaswa ziba cyangwa se zabaye nyinshi. Senateri Murangwa Hadija yavuze ko mu biganiro bagiranye n'abahagarariye za parike babahaga amakuru menshi ajyanye n'inyamaswa, impamvu ituma zisohoka ko harimo izororoka vuba cyane bigatuma ziba nyinshi ndetse n'ibindi.
reka tunyarukire mu makuru ari kuvugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda. Amakuru yo hanze katuyohere muri Kenya, aho urukiko rwa Kenya rwanze guha abarasta uburenganzira bwo kunyura umujyi ku mpamvu z'idini nyuma y'uko abagize iri tsinda ryitwara nk'idini basabye ko amategeko y'igihugu agenga ibiyobyabwenge ashingiye ku butegetsi bw'abongereza atabakoraho. Bari bamaze igihe bashishikariza inkiko za Kenya kubaha uburenganzira bwo gukoresha iki kimera kuva muri 2021. Bavuze ko kigomba kurindwa hakurikijwe uburenganzira bwabo bushingiye ku itegeko nshinga bwo kwisanzura kw'idini nk'uko inkuru dukesha DW ivuga. Urukiko rukuru rwa Kenya i Nairobi rwavuze ko uyu muryango utagaragaje mu rubanza ko urumogi ari igice cy'ingenzi mu idini ryabo, bityo rubi mu burenganzira bwo kutagengwa n'amategeko ahana ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge yo muri icyo gihugu. Nubwo abatangabuhamya bose bemeranyije ko urumogi rukoreshwa nk'isakramento, ntibashoboye kumvikanisha niba ikoresha ryarwo ari ngombwa cyangwa ari ukurwifuza gusa nk'uko umucamanza Bahati Mwamuye yavuze. Umunyamategeko wunganira umuryango w'abarasta Shadraka Wambui yavuze ko bateganya kujurira icyo cyemezo. Reka dukomereze mu yandi makuru. Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze mu ishami rishinzwe ibibazo bya mukerarugendo n'abaturage bayo yashyize Uganda ku rutonde rw'ibihugu bifite umuburo wo ku rwego rwa 4 bizwi nka Level 4 do not travel, isaba abanyamerika kutahagirira urugendo urwo ari rwo rwose. Iri tangazo ryashyizwe ahagaragara ku wa 15 Nyakanga 2026 rikubiyemo ibihugu 23 byo hirya no hino ku isi, aho Amerika ivuga ko umutekano wabyo uteye impungenge cyangwa ko ufite ubushobozi buke bwo gutabara abaturage bayo igihe bahura n'ibibazo. Mu bihugu bya Afrika byashyizwe kuri uru rutonde harimo Uganda, Burkina Faso, Repubulika ya Central Africa, Chad, Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Libya, Mali, Niger, Somalia, Sudani y'Epfo ndetse na Sudani. Hari kandi ibindi bihugu byo ku yindi migabane birimo Afghanistan, Belarus, Haiti, Iran, Iraq, Lebanon, Korea ya Ruguru, Uburusiya, Syria, Ukraine na Yemen. Leta ya Amerika yasobanuye ko urwego rwa 4 ari rwo rwego rwo hejuru mu miburo y'ingendo, rukaba rutangwa igihe igihugu gifite ibibazo bikomeye by'umutekano cyangwa Amerika idashobora gutanga ubufasha buhagije ku baturage bayo bari muri icyo gihugu. Uyu muburo urema ingendo zose zirimo ubukerarugendo, ubucuruzi, ibikorwa by'ubutabazi n'izindi mpamvu zose z'urugendo. Abasesenguzi bavuga ko iki cyemezo gishobora kugira ingaruka ku rwego rw'ubukerarugendo muri Uganda, igihugu gisanzwe cyakira umubare munini w'abakerarugendo baturuka muri Amerika no mu bindi bihugu. Gishyira kandi igitutu ku ngendo z'ubucuruzi kuko ibigo byinshi n'amasosiyete yishingira ingendo bishobora guhagarara cyangwa kugabanya ibikorwa byabyo muri icyo gihugu. Ni umuburo ukomeje kugaragaza impungenge Amerika ifite ku mutekano mu bice bitandukanye bya Afurika mu gihe ibibazo by'intambara, iterabwoba n'umutekano muke bikomeje kwiyongera muri bimwe muri ibyo bihugu. Reka dukomereze muri Ukraine, aho Minisitiri w'Ingabo wa Ukraine Mikhailo Fedorov yatangaje ko yeguye ku mirimo ye mu rwego rwo guhindura imiterere y'abagize guverinoma ya Perezida Volodymyr Zelensky. Ni impinduka zibayeho nyuma y'uko Minisitiri w'Intebe nawe yaramaze kuva ku nshingano ze. Fedorov yatangaje ubwegure bwe ku wa gatatu tariki ya 15 Nyakanga 2026, avuga ko byari by'agaciro gakomeye kuri we kuba yaragize amahirwe yo gukorera abaturage ba Ukraine ari Minisitiri w'Ingabo. Mu butumwa yanyujije kuri Telegram yashyize ku rutonde ibyo minisiteri yari maze kugeraho mu gihe yari ayiyoboye. Ubwegure bwa Fedorov bwatangajwe nyuma y'uko inteko ishinga amategeko ya Ukraine ku wa kabiri yari yemeye ubwegure bwa Yulia Slivadenko wari Minisitiri w'Intebe wari umaze umwaka umwe kuri uwo mwanya. Fedorov wahaye inshingano afite imyaka 35, yabaye Minisitiri w'Ingabo muto kurusha abandi bose mu mateka ya Ukraine. Yari yarahawe inshingano zo kuzana imbaraga nshya mu micungire y'ibikorwa bya gisirikare bya Kyiv mu gihe igihugu kiri mu ntambara n'Uburusiya. Yamenyekanye cyane nk'umwe mu bantu bashyigikiye hakiri kare ikoreshwa ry'indege zitagira abapilote mu ntambara. Ikoranabuhanga ryaje kugira uruhare rukomeye ku rugamba hagati y'impande zombi. Fedorov yagize uruhare mu gushyiraho amasezerano na Elon Musk yo guha abasirikare ba Ukraine uburyo bwo gukoresha internet ya Starlink. Ibinyamakuru byo muri Ukraine byatangaje ko ashobora gusimburwa na Igor Klimenko usanzwe ari Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu. Reka tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Minisitiri w'Ingabo wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Peter Hegseth yatangaje ko abasirikare bose bafite imyaka 30 kuzamura bazajya bapimwa buri mwaka umusemburo wa testosterone mu rwego rwo kureba niba nta kibazo bafite cyo kugabanuka kwabo gishobora kugira ingaruka ku buzima bwabo. Hegseth yavuze ko irigenzura bizaba rigamije gufasha abasirikare bafite ikibazo cyo kuba bafite testosterone nke kuko bishobora kugira uruhare mu kugabanya ubushobozi bw'umubiri no kugira ingaruka ku buzima muri rusange.
yatangaje ko abazasangwa bafite testosterone iri hasi bashobora guhabwa ubuvuzi bwo kuyongera, ariko ko umusirikare azagira uburenganzira bwo kwemera cyangwa kwanga ubwo buvuzi. Intego nk'uko Hexet yabivuze ni ukugira ngo abasirikare bagire urugero rukwiye rwa testosterone rubafasha gukora neza uko bishoboka. Mu butumwa bwa video Hexet yavuze ko ubushakashatsi bwerekana ko uko umuntu agenda asaza urugero rwa testosterone mu mubiri rushobora kugabanuka mu buryo busanzwe. Iri genzura rizajya rikorwa mu bizamini ngarukamwaka by'abasirikare bafite imyaka 30 cyangwa irenga. Abasirikare bari munsi y'imyaka 30 nabo bazaba bashobora gusaba gupimwa niba babishaka. Icyemezo cya Hexet cyaje mu gihe Minisiteri y'Ubuzima n'Imibereho Myiza y'Abaturage ya Amerika yari imaze gutangaza ko ishaka koroshya zimwe mu mbogamizi ku ikoreshwa ry'ubuvuzi bwo kongera testosterone, cyane cyane ku bagabo bafite testosterone nke kubera gusaza. Testosterone ni umusemburo ugaragara cyane mu mibiri y'abagabo ariko kaboneka no ku bagore ku rugero ruto. Uyu musemburo ugira uruhare rukomeye mu mikurire y'umubiri, kongera imbaraga z'imikaya, kubungabunga amagufa, kugira uruhare mu mikorere y'ubwonko ndetse no kugenzura imikorere y'ubuzima bw'imyororokere. Ku bagabo testosterone ni ingenzi cyane mu gihe cy'ubugimbi kuko ifasha mu mikurire y'ibiranga umubiri w'umugabo no gutuma habaho ikorwa ry'intanga. Iyo urugero rwayo rugabanutse cyane bishobora gutera umunaniro, kugabanuka kw'imbaraga z'umubiri, igabanuka ry'imikaya ndetse n'izindi mpinduka ku buzima. Uko umuntu agenda asaza urugero rwa testosterone rushobora kugabanuka mu buryo busanzwe. Naha dusoreje amakuru yacu kuri uyu munsi. Reka nshimire ekipe ngari y'amakuru zatangije kugira ngo aya makuru abagereho. N'amakuru yerewe na Sam Kabera, kuhanga bw'umwe twari kumwe na Benjamin yo gisubizo. Amakuru mwagezagaho nanjye Blandine Ukunda.